Gisagara Rally. Twebwe nk'igisagara nyine tuba twishimiye kwakira abantu nk'amwe ba celebrities. Twebwe twifuzaga kubabaza, ntabwo twe twayamenye mbere y'uko amarushanwa atangira. Hari abantu barimo bavuga hano, harimo Karintiya, ariko nkamwe nk'abantu baba mubikurikirana, byanze bikunze mufite n'abandi bantu barimo. Bigitangira twabonye impanuka yabereye aha ngaha, se namwe mwayibonye gute? Wayikoze yitwa Christian Kanangira. Christian Kanangira niwe wakoze impanuka aha ngaha bigitangira. Ni nawe buriya uri imbere mu masiganwa yombi. Iry'ejo bakiri uduce 8, ubu niwe wari ufite amanota, niwe wari ufite ibihe byiza. Uriya wakoze impanuka, ariko ntabwo ubu impanuka mu modoka ntabwo bivuze ko birangiye. N'ubundi imodoka yagiye muri service. Ubu asigaye gutegereza gusa kureba niba ibuze kuza kandi igakomeza. None se hari ingaruka bigira ku manota yari guhabwa? Urumva, iyo ukoze impanuka bijyana, urumva akenshi hari igihe ukora impanuka ukiri muri iyo lap cyangwa se ukiri muri iyo stage. So, urumva rero gukora impanuka kwawe bikugabanyiriza ibihe. So urumva iyi modoka igarutse, urakomeza ugasubiramo ya lap, ariko urumva gusubiramo ya lap n'ubundi bagira ibihe cyangwa se bagira amanota bagukuraho. Ubwo iyo tuvuze lap bashatse kuvuga iki? Agace ako. Agace. Kuko urumva nk'ubu hano baraza gukina uduce tune. Kuko kugira ngo twuzure uduce 12, ejo bakinnye uduce 8, hano barakina uduce tune. So uduce tune rero bari buze gukina, nitwo twitwa lap cyangwa se ukayita stage. Iyo barimo batanga amanota, kuko ntabwo barimo basiganwa, bareba ibihe byakoreshejwe. Hano ntabwo ari amasiganwa nk'ay'abantu b'amaguru cyangwa kumubona amagare bagendera hamwe n'iki. Hano imodoka irahaguruka, igacamo iminota, indi igahaguruka, baba bakareba ibihe. Ibihe mwakoresheje. Ni ukuvuga ngo wagize ibihe byiza, ngo niwe uza ku mwanya wa mbere cyangwa se niwe uba ranking bijyanye n'ibihe yakoresheje. Ibindi byamamare turi kumwe hano ni ibihe? Dusanzwe tumenyereye ba Pendo, ibindi byamamare turi kumwe hano ni ibihe? Ubwo se harimo ibyamamare, ubwo ni mu byamamare ni mu mukino gusa, kuko actually na Miss Aurore. Miss Aurore uramuzi? Yego. Aurore. Aurore nawe ubu yatangiye gukina, ndetse n'ino rally nawe yari ayirimo. Nubwo imodoka yabo yo ino étape ya nyuma cyangwa se n'umunsi wa nyuma batawukina, bafatanyije na Gakwaya Eric. Yego. Hama se mwebwe nyuma y'igihe kinini mutagera aha ngaha, isave mwahabonye gute, cyangwa musanzwe munahagera? Hariya rya soko ryitwa mu Rwanza. Rwanza, ya. Hariya mu Rwanza nari mpazi kuko ni igeze kuhaza, ko mu rugo n'itumba. Aha nigeze kuhaza, njye nakina na football, n'ibi bice byose nabikinagamo, nk'iby'imirenge n'iki n'iki, hano muri Save hose bino bice nabikinagamo. Twishimiye kubakira aha ngaha isave. Hari utundi duce se aha ngaha uzi? Nari nzi kugarukira hariya isoko ryo mu Rwanza gusa. Kugaruka uza gutya ntabyo nari nzi, ahubwo nari nzi Save, ariko waciye ya nzira yari hirya. Hariya za Ruhashya, hariya ni muri Ruhashya. Hariya niho nari nzi, ariko iyo guciye inzira hano nayo nari nzi. Ya, David Mugaragu. Wowe umeze neza se? Njyewe meze neza cyane. Njyewe nanjye mba aha ngaha isave, mari kuri gahunda z'amasomo, ndi umunyeshuri hano muri Catholic University of Rwanda, kaminuza iri hano ruguru. Ya, ni kaminuza iri aha ngaha ruguru y'Abakatolike. Turimo turaganira hano bose, turimo turaganira, ariko rwo rusanzwe bakakise. Biba bidushimishije twize guhurira mu marushanwa ya Rutsindura Memorial. Ntabwo nagize amahirwe yo kukuvugisha, byari inzozi zacu nyine. Twabaga mwabaga mwicaye aho ngaho turimo tubaza tuti no mucamuvugisha gute? Mbese kuki utamvugishije? Ntabwo erega turi abantu nk'abandi. Ni uko umuntu aba yisanga mu kazi kamwe, undi akora kandi, nk'uko hari umuganga, hari abasirikare, hari ibiki, n'abandi bantu batandukanye n'ibiki. Kuko ubwo twe twisanze dukora ako kazi, ariko twese nyuma y'ibyo byose tuba turi abantu. Ntabwo twavuga ko turi abantu muri abantu nk'abandi. Nimba uvuga rimwe abantu barenga miliyoni 5 bakagukurikira, njye nkavuga hagakurikirwa n'abantu batatu. Batatu. Nyine ni urugero ntanze, ni urugero mba ntanze. Ntabwo uba uri umuntu nk'abandi, niyo mpamvu nyine n'umuntu kugira ngo akuvugishe abanza gushyiraho attention. Twe rero ntabwo ari ukuvuga umuntu kubera ko muri kumwe dukunda Ariko usetse. wowe uri guca muri video yanjye ba. Wowe kunyicira video. Byose ariko no kuganira n'ubundi, kugira ngo byose biri mu kiganiro. Ngaragu, dukunda nyine ubusesenguzi bwanyu, ntabwo mujya ku ruhande rw'ikipe runaka ngo tuvuge ngo uyu nguyu ngo aryamye kuri APR, aryamye kuri Mukura. Ugereranyije ubona naba ndyamye nko ku yihe? Biragoye kubera ko uri umuntu ukunda kujya mu mikino yindi itari football, ibindi ukaza usesengura. Biragoye kuvuga ngo naba nkubeshye. Nk'ubu ushobora kuvuga ngo Ruvuyanga aryamye kuri APR, avuga ngo Rigana aryamye kuri APR, avuga ngo Rurinda aryamye kuri Rayon, ariko kuvuga ngo nkawe na ba Sami ntabwo bavuga ngo umuntu aryamye hehe. Kandi nabyo mbona nyine biri pro kabisa, ko nkatwe iyo tubyumva, nk'iyo Ruvuyanga agiye nko gusesengura, tuba tuvuga ko nta cyiza agiye kuvuga kuri Rayon Sport, kubera arakivuga ntabwo bikorwa ko kivuga. Ariko ngo mujya mubona nk'iyo arimo yegeza nk'umupira, avuga ati n'ubundi iki gitego ntabwo ari bwacyegeze neza, ari icya Rayon. Ni nizo ngaruka bigira, ko nkamwe ntabwo umuntu yamenya ahantu muba muri, uruhande muba muriho. So nishimiye rero guhura nawe kandi twanaganira. Murakoze cyane. Courage kandi. Murakoze. Sawa.